Shalom, shalom. Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami Yesu Kristo aho muherereye hose. Dushimye Data wa twese uduhaye uburyo bwo gusabana nawe. Nawe ndagusengeye ngo ugwirire muri we, uganze muri we, utsindire muri we. Ikirutaho byose, ukanguke umenye kuri muri we. Ahantu huzuye muri cya gihugu cyavugaga cy'amata n'ubuki, ukibone umuntu we w'imbere akanguke uhishurirwe rwose ibyo washyizwemo mu izina rya Yesu Kristo. Nta kintu cyiza nko gukanguka tukamenya ko byabaye. You see, wari wabona ufite ikibazo cyangwa wahuye n'ikintu gikomeye kikakurenga ukavuga uti cyama nkaryama nkabyuka nsanga byarangiye. Ngasanga ari inzozi, ngasanga narotaga. Well, kubyagakiza niko kuri. One day I pray, ndasenga ngo umunsi muzakangukume. You know, it's amazing. Bino bintu biratangaje. Nicyo gituma ukuri nuko tutabimenyera. Ukuri niko tutabimenyera. Umuntu wese, you know, and I want you to, ndagira ngo ubyiteho. Ntuzigera umenyera ubutumwa bwiza umunsi wabumenyereye. Pawulo yandikiye aba Baheburayo avuga ngo nicyo gituma dukwiye kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Hari ikintu cyari cyarababayeho. Pawulo yageragezaga kuzana ibitekerezo by'amakuru y'ibyabaye, aravuga ati ndabingiza mutazatembanwa mukabivamo. In other words, mukabisuzugura cyangwa mukabifata nk'ibintu bisanzwe. Ndagira ngo iteka ryose kimwe mu byo ushimira Imana ni ukwamenya ubutumwa bwiza. Icyo gishimira Imana cyane kubera iki? Kuko kiruta ubwenge bwacu. Ndakubwiye ngo ibintu Abayahudi bumvise bikabigisitaza kuri bo, Abagiriki baravuga bino ni ubupfu. Maze Pawulo akavuga ngo nyamara yishimiye kudukirisha ubupfu bw'ibibwiriza. Ntabwo ari ibintu arega byoroshye. I understand, ku ruhande rumwe ndabyumva, mu buryo buri logiki urabyumva ukavuga ngo what? Igice Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa gatatu, uwo kuko ari ukuri abagenana ku bwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo. Ubwa mbere icyo cyari igitutsi ku Bayahudi, kuvuga ko Yesu Kristo wa wundi wari wambaye umubiri ngo yari ukuri abagenana ku bwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo. Icyo ni kimwe mu byo bamutereraga amabuye. Icya kabiri ngo kandi akaba ari uramiza byose ijambo ry'imbaraga z'ibyo ntibashakaga kubyumva. Noneho ngo amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, ngo yicara iburyo bwikomeye cyane mu ijuru. Ibi ubwabyo byari kwangisha burundu uyu wanditse iki gitabo. Yeza yeza iki? You see? Yeza yeza iki? Ubwo ushaze kuvuga ko ibyaha yabikuyeho. My. I understand you, but I'm telling you, bakundwa, natwe ntitubimenyera. Nyine nicyo bita ubutumwa bwiza. You see, good news. God's spell. Imeze nk'umutongero w'Imana. It goes beyond, birenze uko ubitekereza. Nyine umuntuzi yaravuga ngo nzakora umurimo, ngo nzabyikorera, ngo ariko uwo murimo ntibazawemera. Si umuntuzi yaranguraga avuga ngo hari umurimo nzakora mu gihe ntibazawemera. Ndahira ko benshi badahagaze muri iki cy'abantu babihakana, bavuga ngo ntibyumvikane. Kanakumva wavuze ngo ntibyumvikane. Ayo niyo mpamvu turabizera. Iyo tuvuga ngo urukundo rwe rusumbe ruruta byose, ngo rujya ikuzimu rukajya hejuru, rurenze isi, rurenze izuba, rurenze ukwezi. Yesu, ushobora kubiririmba wenda utaranabyumva cyangwa se uri kubikurura mu buryo bwawe buciriritse. Ndikwereka ngo how can you say, ni gute utinyuka kuvuga ngo amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu? Yicara iburyo bwikomeye cyane. Uri kubibwira abantu bazi iby'ubutambyi, bazi neza ko nta mutambyi wicara. Na wicara, kwicara bivuze ko ntabwo yakoze wa murimo. But then nanone cyari ikimenyetso ngo nyamara nta kibarega kigihari. Yakoze ibiruta ibyo mumwibwira, yakoze ibiruta ibyo musaba. Nimvuga ngo icyo dukeneye ni ugukanguka, icyo dukeneye ni ukuguhishurirwa, icyo dukeneye ni ukumenya ibi bintu. Let God help you, Mwuka w'Imana agufashe kubyumva. Ibi nayo mpamvu ugera ukabona. Icya mbere ni warwana n'abantu ngo bibemeze.
ntiwarwana n'abantu ngo ubibumvishe. Yesu Kristo yaravuze ngo ntawe ujya kwa data na mujyanye. Data atagukoza ku maso, sinzi icyo undi muntu yagukorera. But that is why tuvuga ibi, Paul nk'uko yavuga ngo ubivuge mufite kwihangana kwinshi, ariko n'umutima wifuza ko abandi benshi babimenya. He's too much. Arenze uwo wamenye, arenze n'uwose. Amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, amaze kweza. So he did it. Thank you, Lord. He did it. Yarabikoze. Icyo kirya benshi, icyo kibabaza benshi, nk'uko abagira iki byabagendeke, byababereye ngo ubupfu. Ngo abahaburayi bo bumvaga bafite uruhererekane sisiteme y'imyemerere, ngo bibabere igisitaza. Abenshi bo dufite muri iki gihe nabo ntiwamenye, si Abanyarwanda, si Abahaburayo, si Abakristo, si iki, ni uruvange rw'ibyo byose ushyize hamwe. So ku bw'ibyo benshi kuko batamenye neza iby'umukiza wenyine, bahawe uruvange rwa Judaism na Christianity byose ushyize hamwe, bibyara imitekerereze runaka. Ibindi hakabaho na kwa kundi gukomeza guhanga ibihangano by'Imana ubwayo bihangiye, hakiyongeraho kuvanga ibya mbere n'ibya nyuma, bituma noneho ntibagira icyo biyumvira na gitoya rwose. Reka maze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bwikomeye cyane yo mwijuru. Do you realize ko atari wowe wabikoze? Uri kubibona ko atari wowe ari kubwira ngo umaze kweza? Wowe wapi wowe? We amaze kweza, we amaze kweza. Ninde uri kubikora se? Ngo uri kubikora yitwa nukurabagirana k'ubwiza bwayo bw'Imana, ngo n'ishusho ya kamera yayo, muri make n'Imana ubwayo iri kubikora, ngo kandi akaba ari wuramiza byose ijambo imbaraga, ijambo ry'imbaraga aramiza byose. Amaze kweza, niwe wenyine ufite ubushobozi tekereza kweza, to wipe away, to cleanse, to sanctify, to separate. Iri jambo kweza rero naho wumva bivuze gusepara, gutandukanya, gufata iki kintu ukagitandukanya n'iki. Niyo mpamvu mbwira ngo kweza, kubabarirwa, bivuze afeses, yaratwimuye. Arega navuga ngo yaricaye nuko yarazi icyo akoze, adukuye ahantu adutwara ahandi, atwimuye mu gihugu kimwe adutwaye ahandi. Uri kubibona? Ntabwo adukuye muri Egiputa ngo atujugunye mu butayu, ya make inzu sure ngo adukuye muri Egiputa tugejeje i Kanani, noneho yaranze akavuga umurimo urakozwe. Aho noneho muri safe, mugiye kwiga ibishya, mugiye kwiga kwima, mugiye muri kubona kwiga kwima, kwiga gutwara, kwiga kuyobora, kwiga gutegeka, kwiga kugendana nawe, kwiga gukurira muri we, kwiga kwimenya ko ibyo afite mubifite, kwiga kongera mu mbabazi ze, mu rukundo rwe. Ibi bizabahindura. My. Ibi nibyo yadukoreye. Amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu. So ntiyabitwikiriye. He has power to remove, gukuraho. Ku buryo uzo ukavuga ngo mana nakoze ibi nibi, kavuga ibyo uri kuvuga ni ibiki? Nibyo uvuga sinzi ibyo ari byo. Oh, his mercy endures forever. Dawidi, nubona Dawidi yararu uko yari ameze, umugabo yarahishuriwe, yabonaga ibintu agahimba zaburi akaririmba, nubwo harimo zimwe zo yazanagamo amaganya ye n'umutima we n'iki n'agahinda ke n'iki, ariko zaburi nyinshi, zaburi zahishuraga zinahanura iby'umukiza Yesu. Nize umubabaro byavuga mu mubabaro wari ugiye kuza, yari kuzacamo, nuko abantu babyinterpreta nabi, ariko Yesu yaraje arabihindura, aravuga ati oya, murebe zaburi zavugaga nje. Matayo, Mariya, Luka 24, zaburi zavugaga. Ikindi na mu gice cya kabiri byakozwe n'intumwa, ni nako Petero atubwira ngo nongo Dawidi yari umuhanuzi, mwe ntimwamwumvise, ariko yari umuhanuzi, yavugaga ibizaba. Oh my God. Samaze kweza no guko, he took it away, what a freedom. Mbega umudendezo twumva, ngo arangije ikigoreka ko yabikoze, yicara iburyo bwikomeye cyane yo mu ijuru.
uziyo umazaka urangije akazi ugasohoje uraza ukicara iburyo bwe ntabwo yari kwicara aho ngaho akazi kagiye hari no he did it because yicaye aho kubera ko yari azi ko akoze kandi icyo akoze ntawagihindura uzi ijambo rivuga ngo iyo afunze ntawe ufungura kandi iyo afunguye ntawe ufunga basically yavugaga iki yavugaga iby'uyu mukiza yuko umunsi azafungura rimwe bizaba bihagije kandi umunsi yafunguye icyo kirere gishya n'isi nshya n'ubuzima bushya bizaba birangiye ntawabufunga you see ntawabufunga buri nukurota nukuryama ugasinzira ukarota yuko hafunze ariko kuri harafunguye uri waryama ugasinzira wibagiwe nko gukinga ahantu cyangwa icyo wagombaga gukora ukarota ukibwira ko cyabaye kandi kitabaye ukuri kuri ngo yarafunguye amaze kwezi no gukuraho ibyaha byacu icyo ni buryo bwikomeye cyane ndagira ngo ushyire mu mwanya w'aba bantu ubyumve bari kumureba bari kumva ibyo ariko ngo amaze kwishya so you mean ibi bintu turi gukora byose si ibyo Oh my God navuze ngo nta kigora umuntu nko kwimuka or to unlearn mushaka kumva iryo jambo unlearning si umuntu yize ibintu yaremejwe nabyo bimweme ijana igihumbi ku ijana kumubwira ngo ni nayo mpamvu muzabona ibintu byinshi muri bibiliya biri permissible imana yagiye ireka ngo kubwo kunangira kw'imitima yawe irabareka people can be resistant ataruka imana ibishaka irabyihorera ariko imana ni nziza nayo mpamvu tutayumviye mu rukundo rwayo tutayumviye muri izi mbabazi zayo ni ukuri twaba twarayushije nayo mpamvu iyo nsuzumye mbona abantu benshi batarahuye n'imana n'imana nyayo bahuye n'ibihuha byayo muzi mu gitabo cya Yobu ngo yagendaga abaza ngo ubwenge bubahe ngo abaza imuhengeri avuga ngo nibutubamo ngo abaza inyamaswa z'inkazi zikazisa zidasanzwe muzi ngo ese ubwo bwenge bazaho bubarwa natwe nituhaza ngo abaza ikizu abaza imiyaga ngo nibwo yaje kuvuga ngo dore maze ibwira umuntu iti ngo dore kuba wite kandi ubwenge kandi kuba mbyara niko kujijuka konteksti ye yazanaga amaho icya mbere arimo avuga ati ibi bintu by'ubu bwenge bw'imana mwamubizi so yashakaga kwerekana ngo nta gice na kimwe washoboraga kubikura ahantu hose ntabyari bihari izi mbabazi z'imana zihishurwa nkuko yatubwiye ngo kera avugane n'abahanuzi n'abantu mu kanwa k'abahanuzi avugane na ba sogokuruza mu buryo bwinshi buta ariko muri iyi minsi y'imperuka avugane natwe mu kanwa k'umwana wawe uwo nguwo rero yakoze iki ngo yejeje amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu yicara iburyo bwikomeye cyane yo mu ijoro do you believe that has forgiven you imana yakubabariye do you believe that se niba utizera ko yakubabariye wabikoraho iki noneho What ability do you have? Ubashufite buri hehe bwo kugira icyo bihindura. Ikindi ko yabikuyeho, yabikuyeho yicara iburyo bwikomeye. Ni iki hari ugiye gutangira atakoze? I pray ndagusengeye ngo ukanguke ubone ibyakozwe. Icyo nicyo bita revival. Ni ukubyuka ugasanga ko ibintu ukabona ibintu bihari utabonaga mbere. Shalom, shalom. Yo ndebye mu rwandiko ko rukundo wanditse akenshi ntu